ijambo umuhanda rivuga igice cyangwa se ibice bigize inzira nyabagendwa igengamo n'ibinyabiziga. Iyo nzira nyabagendwa ishobora kugira imihanda myinshi itandukanyijwe n'ubutaka. Nkuko muri kubireba hano, iyo nzira nyabagendwa ifite imihanda ibiri itandukanyijwe na buriya butaka muri kureba, aribyo bita ubusitani cyangwa se jardin cyangwa se ubutaka butsindagiye. Mu bihugu byateye imbere bashobora kugira imihanda ine, itatu, ariko twe mu Rwanda inzira nyabagendwa igira imihanda ibiri. Nk'urugero nabaha kuva kuri Rompuwe ugana i Remera, kuva Rompuwe ugana Nyabugogo, ndetse kuva Kacyiru ugana Remera hari imihanda ibiri itandukanyijwe n'ubutaka murebamo hagati ari bwo busitani, harimo hatemo imikindo cyangwa se harimo amatara ahashinze. Ibyo ni byo bita umuhanda.